Yes, reka twongere tubasuhuze kandi tubifurize kugubwa neza mu mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kuvugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezwa n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiriye munsi ya video kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze uyongere mu muryango mugari w'ababana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe. Ni kuri uyu wa gatanu ku itariki ya 29 mata 2022, ni uruhererekane rw'amakuru akomeje kugenda avugwa nyuma y'itabwa muri yombi ry'umuyobozi wa Rwanda Inspiration Backup, akaba ari company itegura ndetse igashyira no mu bikorwa irushanwa rya Miss Rwanda. Aho kugeza ubu ngubu ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ndetse no mu bitangazamakuru akomeje kugenda hacicikana amakuru atandukanye. Nibyo tugiye kugaruka dukomeze tugende tubabwira amwe mu makuru akomeje kugenda avugwa nyuma y'iritabwa muri yombi. Kuri iyi ngingo tukaba tugiye kugaruka kuri Miss Mutesi Jolly, nawe wagize icyo atangaza nyuma y'iritabwa muri yombi ry'umuyobozi wa Rwanda Inspiration Backup, akaba yitwa Ishimwe Dieudonne, benshi bamenye nka Prince Kid. Nibyo tugiye kugaruka mu buryo burambuye tubabwira ibyo Miss Mutesi Jolly yatangaje. Nkwibutse ko Miss Mutesi Jolly yabaye nyampinga w'u Rwanda wa 2016 ndetse akaba yarakunze kugenda agaragara mu tunama nkemurampaka mu irushanwa rya Miss Rwanda, aho yagiye agirirwa icyizere ndetse akaba n'umwe mu bakobwa bakunze kugenda bagaragara ko bafite uruhare rukomeye muri iri rushanwa. Akaba yagize icyo avuga ku ifungwa ry'umuyobozi wabo ndetse asaba abakobwa banyuze muri iri rushanwa gutinyuka bakavuga mu gihe haba hari wagize ihohoterwa yahuye naryo. Hari ku wa kabiri ku itariki ya 27/2022 nibwo ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye hatangiye gucicikana amakuru avuga ko umuyobozi wa Rwanda Inspiration Backup ari yatawe muri yombi. Nibwo rero abantu batandukanye bakomeje kugenda babigarukaho, aho rero abantu benshi bagiye bibaza byinshi kuri ritabwa muri yombi, aho byaje kumenyekana ko akurikiranweho ibyaha bifitanye isano n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina yakorewe abakobwa bitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda mu bihe bitandukanye. Nkuko rero twabibabwiye byatangiye ku itariki ya 27/2022 kuri Twitter, akaba harabereye ibiganiro byagarutse kuri iki kibazo ndetse abafite aho bahuriye na Miss Rwanda batanga ubuhamya ku bivugwa muri iri rushanwa. Ni mu gihe Miss Mutesi Jolly wabaye nyampinga w'u Rwanda 2016 ndetse nk'uko twabibabwiye mu bihe bitandukanye kaba yaragiye agirirwa icyizere cyo kuba umwe mu bagize akanama nkemurampaka muri iri rushanwa. Miss Mutesi Jolly yavuze ko ara akarakanya keza ndetse ko kugira ngo buri mukobwa agire icyo avuga ndetse avuge n'ibyamubayeho bishobora kuba bifitanye isano n'ihohoterwa. Aha rero Mutesi Jolly yavuze ko akakanya adashobora kuvuga uruhande ahagazeho kuko bishobora kuba ngombwa ko nawe akurikiranwa cyangwa akitabazwa nk'umutangabuhamya. Umukobwa kandi yasabye abakobwa bose ko batinyuka bakavuga ibyabaye bakoresheje ukuri. Yagize ati iki ni ikibazo gikomeye kireba sosiyete, nkanjye nk'umuntu ufite aho mpuriye n'ibi bintu nk'umukobwa by'umwihariko wabaye nyampinga w'u Rwanda ndetse wagiye ugira n'amahirwe yo kujya mu kanama nkemurampaka. Icya mbere ni uko tutarenza ingohe ibiri kuba, navuga ko mbere na mbere nashishikariza umukobwa witabiriye Miss Rwanda niba hari ikibazo afite ashobora kuba yavuga akegera umuntu yisanzuyeho akaba yavuga. Yavuze ko muri iki gihe byaba byiza umuntu yirinze kugira uwo ashinja, aho yagize ati ndasaba ngo twirinde gushinja umuntu ikintu udahagazeho kuko ushobora kwibwira ko uri umutangabuhamya bikarangira ukurikiranweho gusebya umuntu muri rubanda. Birahari n'izindi nzego zitandukanye zirahari kandi turazizeye. Akaba yarakomeje agira ati njyewe nk'umuntu aho mpuriye n'ibi bintu
ntabwo ndi mu mwanya wo kutagira icyo mbabwira kuko nshobora kugira icyo nkurikiranwa cyangwa nkaba umutangabuhamya icyo navuga kindi nuko nkwiriye gutanga nuko akwiriye gutangwa ubutabera akaba rero ari byatangajwe n'uyu Mutesi Jolly nyuma yitabwa muri yombi ry'umuyobozi wa Rwanda Inspiration Backup akaba ari company itegura Miss Rwanda aho batangiye kubishyira mu bikorwa kuva mu mwaka w'2013 ubwo iri irushanwa mbere ryategurwaga na Ministeri y'Umuco na Siporo y'icyo gihe nyuma y'uko rero Miss Mutesi Jolly avuze ibi ngibi Amanda akariza akabumwe mu bakobwa bitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda muri 2021 ndetse akaza no kwegukana ikamba ry'igisonga cya mbere muri iri rushanwa nawe akaba yagize icyo avuga ku bintu bikomeje kugenda bicicikana ndetse binagarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga kaba rero nabyo tugiye kubigaruka tubabwire ibyo uyu mukobwa yatangaje bifite aho bihuriye n'iritabwa muri yombi ryo muyobozi wa Rwanda Inspiration Backup ibintu bikomeje kugenda bigaruka cyane ndetse binavugwa ku mbuga nkoranyambaga aho abantu bakomeje kugenda babigaruka ndetse bamwe bakagenda banibaza byinshi kuri iki kibazo aho kugeza ubu ngubu rero abantu benshi bakomeje kugenda bagaruka cyangwa se bavuga ibibera muri bootcamp mu buryo butandukanye gusa kugeza ubu ngubu amakuru akomeje kugenda cicikana ndetse navuga ku mbuga nkoranyambaga akaba atakizerwa cyangwa se utayashingiraho uhamya ko ibi ngibi byabayeho ni mugerere ikibazo kikiri mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB aho ibisava mu iperereza ndetse n'ibindi bitandukanye abantu bazagenda babimenya nyuma y'uko ishimwe Dio Donatawe muri yombi Amanda Akariza yanditse ubutumwa burebure bugaragaza ko hari icyo yaba azi ku bijyanye n'ibyaha bishinjwa cyangwa se ihohoterwa rishingiye ku gitsina ribera muri rushanwa nubwo ateruye ngo avuge neza aho yagize ati ntabwo ndi hano ngo mvuge mu izina ry'umukobwa ari we wese wanyuze muri iyi Miss Rwanda kubera ko buri wese afite ibyamubayeho bikwiye kuvugwa na nyir'ubwite ndetse nta nubwo ndi hano ngo nsubize ibibazo biri kwibazwa binyuze ku mbuga nkoranyambaga ku bijyanye n'iyi ngingo ndi hano kugira ngo nifatanye n'abo bakobwa bitabiriye Miss Rwanda nzagushyigikira niwumva ko hari igihe cyiza cyo kuba watinyuka ukavuga ko avuga nzaguhagararaho nuba ukeneye ko hari ibyo nkora ndetse nzakumva nuhitamo guhangana n'ikibazo mu bundi buryo uyu mukobwa rero yakomeje avuga ko amaze igihe afite icyo ashaka kuvuga ari nako aho ariko yagiye azitirwa nuko nta bimenyetso simusiga afite yagize ati hashize igihe kirekire nshaka kugira icyo mvuga ariko sinabibashije kubikora muri icyo gihe nta bimenyetso nari mfite byinshi kuruta ibyo nari gukemura Akariza yavuze ko iki ari igihe cyiza cyo kugira ngo agire icyo avuga yakomeje agira ati ariko ubu nubwo byagiye kumugaragaro sinshobora gukomeza guceceka ubu butumwa bugamije kwerekana aho mpagaze kugira ngo ntere abandi bakobwa imbaraga zo kwivugira ndetse babwire polisi ndetse n'ababyifuza bagire icyo babitangazaho akaba ari ukunga uko byifashe kugeza ubu ngubu abamwe mu bakobwa babiri bagize icyo babivugaho ni mu gihe Nshuti Divine Muheto uyu we akaba yarabaye nyampinga w'u Rwanda 2022 we yavuze ko nta hoterwa yigeze abona ndetse avuga ko iri kamba yegukanye nta kindi kintu kibyishye inyuma yari hawe ari kwiye ngayo nguko ibi ni ibikomeje kugenda bicicikana nyuma yitabwa muri yombi ry'umuyobozi wa Rwanda Inspiration Backup ishimwe Diodoni wamenyekanye nka Prince Kid ngusaba ukore subscribe maze ukomeze ubane natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye tujye genda tubagezaho mahoro y'Imana bane na